ni amamara showtime nkuko mumazunye buri wa gatandatu guhera saa 12 kugera saa moya. Tuba twibereye hano turi kwamamara tunababwira nuko weekend byifashe. Ndizera ko neza cyane aho mudukurikira muherereye mwese abari mu majyaruguru amajyepfo iburasirazuba iburengera bwaryo mu mujyi wa Kigali hagati ndetse n'abandi bari ibwotamasimbi ubwo ni hanze y'imipaka y'u Rwanda. Mwese reka mbabwire ngo peace and love. Icyumweru nyine tuba tugisoje kiba kirangiye tuba tugomba kwishima byagenze neza tukabyishimira n'ibitaragenze neza nabyo nta kundi tugomba kwishima kuko niko Imana iba yabigennye kuba turi bazima gusa nimba byaragenze neza wigurira akantu aho uherereye hose n'ibitaragenze neza naho vuga uti kuba uri muzima nyine byose bijye biberaho kukwigisha aho byapfiriye rizere ko wahabonye ubutaha nuko hakosora ubundi tugahita tugenda twimanukira uyu munsi nujye kure ntuhindure cano ubundi ngufitiye umuntu Evan ha umutumirwa w'uyu munsi ntabwo asanzwe ntabwo yikoraho ubundi niko bavuga. Yap, ndizera ko bimeze neza nyine nk'uko musanzwe mubimenyereye ninje Iva Eritier twibanira aho hasi muri kwabonaka nimero nyine ushobora kutwandikiraho kuri WhatsApp ukatugezaho igitekerezo cyawe cyangwa ikibazo waba ufite ubundi tukaza kukikubariza umutumirwa w'uyu munsi. Buriya rero umuntu w'umuhanga nimba uri umuhanga buriya umutumirwa ushobora kuba wamumenya cyangwa watangiye gukeka umukuntu kuko ebana nimba udukurikira buriya hari ukuntu waba watangiye kumukeka. Yes, dutangira ubundi twihera ku makuru amakuru aba yagiye avugwa cyangwa agarukwaho cyane mu myidagaduro hano iwacu mu Rwanda. Murabizi inkuru yagiye igarukwaho cyane ndetse navuga ko irashimishije. Nabonye hari n'ababyishimiye bavuga ko bashobora gukora ibirori ngo bashobora gukora konseri bagashima Imana kubw'iyo nkuru. Iyo nkuru ntayindi ni inkuru ivuga ko umuraperi Bull Dogg yakiriye agakiza. Mwe murumva atari byiza ra? Murumva bidashimishije? Umuraperi nka Bull Dogg yakiriye agakiza niyo nkuru ya trendinze cyane. Ibaze kubona umuntu w'umuraperi nka Bull Dogg avuga ati njyewe nashyize baro hasi nakiriye agakiza. No, we aravuga ati impamvu yanteye kwakira agakiza nta yindi nabaye mu buzima nifuza bwose nanyweye itabi nanyweye inzoga nanyweye widi cyangwa ganja yariye abana yarakubise amasho aratwika ariko nyuma y'ibyo byose ngo Bull Dogg yaje kugira amahirwe ahura n'Imana. Ngo yahuye n'Imana mu bihe bishize yamukoreye ibintu bikomeye cyane so bituma yicara afata umwanya atekereza ku buzima yarabayeho uko yarasanzwe yitwara aravuga ati umwanzuro nta wundi deka niyegurire Imana. Nubwo ubona kuri album nshya ni extended play abahanzi bakunze gusohora mbere yuko basohora album arimo arategura iyo AP ya Bull Dogg izasohokaho indirimbo zigaragaza ko yakiriye agakiza ubwo nukuvuga ni indirimbo nyine zaririmbiwe Imana. Umuraperi aravuga ati njyewe nubwo nageze amahirwe kuba ntarafungwa muri bagenzi bose bagize Tuff Gang ntabwo ari uko ari njye witwaraga neza ati nanjye buriya ni nk'aho nagarukiraga ku muryango wa gereza tibyarabaga nkagarukira nko ku muryango ti rero naricaye mu minsi ishize mbitekerezaho numva ko nta kindi nkwiye gukora uretse kwiyegurira Imana. Ni ukuvuga ngo ubu Bull Dogg ntagakiri wa wundi we yahindutse yakiriye agakiza. Nguko rero uko byifashe tudatinze tugiye kureba undi mwana nawe uri gutrendinga ni iminota itanu yonyine nyuma ya minota itanu ndahita ngarukanye n'umutumirwa w'uyu munsi. My friend ntujye kure ya TV yawe ubundi uraje wiyumvire n'umuntu w'umukapo n'umukapo buriya ashobora no guhita kuremera ku kanya wowe wicaye aho ngaho wakanimero wakabonye kuri screen yawe mu kanya ashobora guhita kubanukira aho ngaho agahita Evan akuremera direct yaguze n'ikankari nshya umva ntujye kure ndagaruka mu kanya ngarukanye n'umutumirwa wacu w'uyu munsi Shoni amamara njyewe nitwa Iva Eritier. Nk'uko bimubona uyu munsi umutumirwa wanjye ntagasanzwe
mwamubonye abamuzi muramuzi n'abatamuzi namwe muraza kumumenya reka ze abibwira ubundi dukomeze twimanukira tangira wivuga ariko mazina nkoresha akazi ni gasikire amazina ukoresha akazi gasikire uri sokora kahe kazi ni na comedy iki na comedy yego biri ibintu byo gusetsa tuntu twawe ni kenshi cyane kuko comedy byinshi biba birimo ni inyigisho cyangwa gusetsa nago bisanzwe yitwa gasikiri comedy mwamubonye n'umwana mutoya nawe uri kugenda abikora cyane muri uruganda rwa comedy ngira ngo hari benshi mumaze kumumenya uyu munsi tugiye kuganira rero atubwire byinshi birambuye ku buzima bwe gasiki ubundi comedy bitewe bitangiye gute ubundi comedy nayitangiye akenshi ni mama wayinjyanyemo mukantu natangiriye umuntu wadushutinze bwa mbere yasanze mama hari ibintu yari yagiyemo ariko byenda kujyana n'amakinamico nyine byo gukina komedi abona biza aramubwira ngo uzaze hari akantu ushaka kunkorera none ahita avuga ngo nabona ifite n'umwana ariko ashobora kuba azi mu bintu bijyanye na komedi kuko umubyeyi hari igihe aba kuko umwana hari igihe aba yarakurikije umubyeyi nuko ankoresha ikizamini abonye nitsinze ahita ambwira ngo tugende ubwo butangiye komedi gutyo ariko aho hantu nabonye hadafatika uhita nishakira cano yanjye yitwa gasikiri komedi meri ndumva ukaze wabonye hadafatika tuhita ubakatisha umuntu yihariraga ibintu bye wenyine akumva ko ariwe ikintu cyose kibonetse n'ibice byose bibonetse byajya kuri we n'ibiceri Hano mujama. Ya ndumva udasanzwe. Ubundi se gasiki ubundi ufite imyaka ingahe? Njye mfite imyaka icumi. Imyaka icumi. Umaze imyaka ingahe ubwo ukina komedi? Sha ntabwo mbimazemo igihe kinini ariko imyaka ibiri iri hafi. Imyaka ibiri iri hafi. Ubu wabitangiye ufite nk'imyaka umunani irindwi gutyo. Yego. Ubu umwana w'imyaka icumi ubuzi kureba nyine ukavuga uti ahantu ni feke nta kigenda uyu muntu ari kwiharira ibintu ibiceri ntabwo ari kubirya wenyine nawe iyo udafunguye mu mutwe nyine barakwiba ugomba gufungura mu mutwe ukamenya mba ari ibigenda cyangwa ibitagenda ubu ucanye ku jisho nyine ubu nta muntu wakurya iyo cane yawe se iyo yitwa gute gasikiri komedi ubundi se hari abantu benshi bamaze kukumenya ku tuntu tw'udukomedi tugiye dutandukanye sibyo kugira ngo byibuze unyuriremo nyine maze udukubitire nk'akantu k'akablage kamwe waba warakinnye tu hari igihe nigeze gukina wenyine nko muri korona mama ashaka nyine nubwo abenshi bazi ko atari mama wanjye ariko ni mama wanjye babimenye ashaka ngo tugende ngo kuvumba kwa mushiki we nyine ni komedi twari turi gukina ndamubwira ngo ngaho ushaka guca uzi ko ariho bakunda gushya aravuga mpita mubwira ngo wenda abandi wowe ntabwo uri injiji ariko wowe mutekereza kimwe woneza urumva rero ni nka komedi kubera ko batekereza kimwe ubwo nawe niyo ariko njye nabicishije ku ruhande mubwira ko atariyo ubwo waze kubwira mama wawe ko ari injiji uhita umbwira ati abo mbitekereza kimwe iboneza gasikiri ndumva udasanzwe mama wawe se mama wawe n'ubungubu aracyakumanejinga mama akenshi akunda kumanajinga cyane kuko ku bintu byinshi by'inyigisho akunda kutwunguramo ibitekerezo nka etimu turicara tugatekereza icyo turi bukure kuko mudashyize hamwe ntacyo mwageraho ubu washyize hamwe na mere nyine ubu ngubu muri kurya amahiti tu yego viye se we bimeze gute papa buriya urebye atandukanye na mama n'ibintu byo gukina ku medata byumva cyane niyo mpamvu ahora ambwira ngo bizambangamira ishuri kandi njye mbona nta kintu bintwaye kuko n'ubundi amasaha yo kwiga n'aya ku medi ntabwo mbifatanya iyo namaze kwiga mbona nta kibazo mfite kwa kundi ukuntu abana bajya no gukina nanjye mu mwanya wo gukina njya kuruhura umutwe nyine ku medi kugira ngo nshimishe n'abafana banjye umva ubu bwenge bwo kwisobanura bingana gutyo uburi wiga mu mwaka wa kangahe wiga mu mwaka wa kane yego primaire
primaire. Wiga kwihehe kuri yeshuri. Niga ku itetero Christian School hariya ingoma. Ingoma ku itetero. Akarere ka ngoma kare ruguru nono hari umuhanda w'amabuye hari na kaburimbo bimanuka rompowe nono umuhanda w'amabuye manuka haraganda kahita gatambika bari ni kigo cyacu giherereye. Ukabura naho barangiye fresh. Ubu kigo mu kigo buriya iyo ugiye ku ishuri mu gihe byo kwiga nago ntagubona nyine biri kukubangamira nk'umuntu w'umustari tu ntabwo biba bimbangamira kuko ntabwo nafatanya amasaha ya komedi n'ay'ishuri oya nyine kwa kundi ubu uri ku ishuri nk'umuntu w'umustari nyine abana bakaza kugushungera ari benshi ntabwo ibyo bintu bajya babikora kuko ntabwo abarimu babikunda baba bakeneye kwiga cyangwa bakajya mu bindi bintu byabo nk'uwo mwanya wo kunshungera bakagiye kuri YouTube bakajya muri Gasikiri Comedy bakanakanda subscribe ubundi bakakureba ubwo byaba bibaye neza cyane kuruta uko baza kundeba ku maso ya ubundi se wari umbwiye ngo papa wawe yatandukanye na mama wawe ryari hashize imyaka myinshi kuko papa undi ashinzwe icyaha cyo guta urugo yansize mfite nk'imyaka itatu urumva imyaka irindwi yose ishize agatoki ku kandi twembi tukaringa Bujumbura na Kigali nk'ababingwa Oh baby gum, uri mwiza bose urabaruta. Mwamwumvise. Najyaga nkumva none ndakwiboneye. Najyaga nkumva none ndakwirebeye. Najyaga numva bose bakuvuga ngo uri mutarutwa bose ubaruta. Najyaga nkumva none ndakwiboneye. Najyaga nkumva none ndakwirebeye. Najyaga mpakana ariko ndemeye. Uri mwiza bose urabaruta. Badman in the house right now, yeah man. In the BTN, we burn in the fire alongside my boy. This is a Mamara Show time. Let's go, my man. Yeah man. Mwabonye umunsi ni ibintu nabwiye nabwiye ngo nimugiye kure yanyu ya screen zanyu muraza kwibonera ibintu bidasanzwe. Uyu munsi muri studio turi kumwe na Super Manager aka President of the street, ambassador of the ghetto, voice of the money, the best of East Africa, the frontline commander, ATM machine, the original copy, the brother from another mother, the King Kong super manager, the King Kong. Yes, I'm the King Kong. King Kong. The youth inspiration. Mtoto wa Mungu mwana w'Imana the bad man I'm around man you know band the fire man yeah man we burn the fire man you know Babylon the mafia yeah man yeah muraye mazina yose ari byisoreje ngo ngo mtoto wa Mungu mtoto wa Mungu iyo ni zina mpawe vuba n'abantu na mahara mazina biri nahawe hambere hanga n'abantu hari youth inspiration imbaraga z'urubyiruko motivation y'urubyiruko cyangwa se imboni y'urubyiruko ni urubyiruko rwo ku isi ariko particularly makubwa umwe hari ko urubyiruko rwo mu Rwanda baravuze bati amagambo yawe uvuga ubwayo twicye tukakurikira nta mpamyabushobozi ya kaminuza irutiriya iyo ni diguru ubwayo amagambo yawe kuri YouTube ibiganiro byanjye njye ntanga ibyo mvuga urubyiruko abana bato upcoming guys ladies I mean girls and boys not no they are not girls ladies ladies and men kuko boys burya na girls bitandukanye na men and ladies hari ukuntu mu myaka bitandukanye so umuntu ukiri boy burya ntabwo wenda ashobora gusobanukirwa neza ibyo wavuze ariko umuntu umaze kuba men man I mean just in plural men ubwo ready ubwo melodies umugere na myaka 20 twera 18 ubwo umaze kuba ready urazamuka umuntu ashobora kumva akagira icyo akuramo so abakurikira ibiganiro byanjye baravuga bati you are the youth inspiration bati nubwo bajye bar super manager mwenyewe super manager men umva karame muri iminsi ariko ngo hari video uvuye gukorera hanze ya nibyo hari video nakoreye Malaysia mva Malaysia njya South Africa super aho hantu wahageze ute kandi tuzi ko ingendo z'indege muri iyi minsi zitari kugenda yanajyanye na private jet ngira ngo narabyerekanye ufite jet ntabwo ugenda nayigura ariko narayikodesheje narayikodesheje najyanye n'abakobwa batanu b'abanyarwandakazi dukorera video kwa rumpa muri Malaysia tuvayo nzana nihuta kuko narije ne kudedwana iriya modoka yanjye wabonye nshya ngira ngo wayibonye iriya ni ubwo nagira ndemera naguce byose ni ukubera Imana super
karame mbira ibyo bihugu ngo wagiyemo ngo ni ibihe nibi nagiye Malaysia nyine hariya muri Kuala Lumpur den mva yonja South Africa Durban nararaga muri hari hotel hari yabita ngo ni Millennium ya Mtaa Hotel then I came back and as a last session and the third session I did it just at Nyarutarama in Kigali na Homeland Rwanda video iri next week bazayibona ni video nziza cyane international ntago njya nkora ibintu byo kubabayisha byo barabiza abanyarwanda banze kuyimenyera nimba hari ikintu ufitiye amatsiko no kureba iyo video super iyo jet ubwo ntago ntagira ibintu byaguhenze cyane kubyo ya mu cyongereza baravuga ngo no sacrifice no success ibintu byose birahenda ushaka kugira ngo ugere ku kintu cyo cyose kiraguhenda biterwa n'ubushobozi bwawe ariko jyewe kuko nshaka ibintu byiza nshaka kugira ngo nzacurangwe kuri za trace nshaka kuri za MTV ngomba gukora video ziri international nshaka location nziza zizagaragara neza nabigezeho kandi ibyo byose nanone n'abafana abafana banjye hari abanyarwanda n'abandi bafana muri rusange benshi bari muri ibyo bihugu nakubwiye nko muri Malaysia hari abantu bankurikira cyane nagombaga no kujya kwa Toronto Canada nuko gusa bitankundi ariko muri Canada naho hari abafana banjye cyane bankurikira so jewe target yanjye I always think big ibintu byose nakubwiye birahenda uri uzareba ushobora ku njubona nk'umuhungu akakubwira ati ndumva nta territory ya mukobwa ukamaze utikubera icyo ati kumbona henze buriya koko namutinyuka kubera ibyo yishyizeho gusa ushobora kubara gold yambaye mu gatuza ukabara isaha yambaye ukabara imodoka agendamo ni ukuvuga ngo aba yarahebye ubwo yarahebye niyo mpamvu nkubwira rero ibintu byose byiza nawe ubwo niba ushaka kumwaprochinga uritari nakubwira ati yebana ati gye rero niba ushaka uyu munsi ko dusohokana ukantwara Holiday Hotel ni hotel b'ahantu bita Mombasa akakubwira turafata private jet Kigali tujye gusura hanyuma umbwira ibyo umbwira neza twicaye ugomba kuba uri ready kubera yuko iyo ushaka ukitaje mambo makuru if you need just to reach to the highest level you have to sacrifice niyo mpamvu mu cyongereza bavuga no sacrifice no success super iyi ndirimbo yitwa ngo iki kwanza ubundi ya yitwa usinitanganya urakoze ni ndirimbo nakoze mu rurimi rw'igiswahili ngirango abanyarwanda benshi barabizi ko ururimi rw'igiswahili ni ururimi rw'ubucuruzi mu gace duherereyemo k'ibiyaga bigari East Africa ni nabyo cyane cyane ubona abantu benshi baturindingisha nibyo Chameleone ubona yabaye musician all the time of Uganda kubera zira ndirimbo zizumvwa n'abantu benshi Tanzania bakumva Diamond nonaha nta kindi buriya Mr Nice urabyibuka kidumu buryo ntago yarazwi cyane ariko yamenyekanye amaze gukora indirimbo na Lady JD igiswahili ariko ninjyanira akora melody yari nziza none hakiyongeraho n'ururimi rwumvwa n'abantu benshi birusha kuba byiza kuryoha so ndirimbo ngire ngo na niba umunya umudija nyumva mbisabye ashobora gushyiraho nk'indirimbo yanjye Sheila kuko iriya ndirimbo nasohoye bwa mbere abantu barayikunze cyane igera kure bituma abantu bambwira bati ukomeze uririmbe muri uru rurimi ariko si ukuvuga ngo n'ikinyarwanda sinzakiririmba ariko cyane cyane natagitinze ngire ngo uribuka ko hari n'igihe mukuru w'igihugu cyacu yigeze kutubwira ati u Rwanda ruri mu miryango myinshi ruri muri East Africa ruri muri Commonwealth ruri muri CETGL so mujye mugera muri iyo miryango yose mukoreremo kuko niyo mpamvu twagiyemo ntabwo twagiyemo just kubamo physically ubwo rero ntabwo nubundi wajya muri urugo muri iyo miryango ukoresha nubundi ururimi ruri roko ugomba gukoresha ururimi ruri international language ruling language kugira ngo abantu bakumva ushobore gukora nabo business so igiswahili ni ururimi rw'ubucuruzi muri East Africa no mu biyaga bigari ariko noneho no ku isi kuko ubu muri South Africa basigaye barwigisha muri Amerika mu Bushinwa hari televiziyo rivuga muri Japan kandi nayo yari target yari target panafricanisti sibari yabitabye imana ba mwari mu Julius Nyerere ba Mandela ba Kwame Nkrumah bari abantu baharaniraga ko Afrika ibikintu kimwe ntigira imipaka ibihugu bikabaho nta mipaka abantu bakajya bagenderanira gusa without borders nuko nyina abazungu babikatarinze bigapfa ariko ubundi target yabo yari uko bazakoresha ururimi rumwe rwa Afrika African language z'abaswahili so mbere yuko DJ azamuri iyo ndirimbo waruvuze Sheila iyi ndirimbo uri gukora imaze kugutwara amafaranga angana gute super yani menshi navuze ko ashobora kubagera nko kuri miliyoni 50 uva kuzenguruka muri ibyo bihugu byose miliyoni 50 ya kabisa zose warazirekuye ku ndirimbo Je narababwiye ngo maze kubara amafaranga agenze ku muziki wanjye ntarakora na concert ni inzu nkiriya ya makuza naze inze shatu ariko mbabwira ku izina ryanjye nanone riruta inzu ya makuza
kuko none ahangaha ntabwo ushobora kugenda wenda ngo ujye muri Kenya ngo uvuge ngo Makuza Plaza cyangwa ngo ujye muri South Africa barakubwira bati ni ibyo uvuga ariko ushobora kujya none wajya Tanzania bavuga uti super manager bakamumenya ubwo rero ntuzagereranye ibikorwa biri muri roko n'umuntu wamaze kwandika izi nizina rirahenze kuruta byose ejo mundi arakantu na postinze ndashimira abantu kuri Instagram yanjye barankurikiye super manager cyangwa se Gakumba Patrick barambona arakantu na postinze ndavuga nizina rirahenze rirahenze kuruta kugura imodoka ushaka amafaranga yo kugura imodoka birakurushya ushaka yo kugura inzu bikakurushya nandi yo kwibeshaho bikakurushya ariko amafaranga yo kubaka izina yo nandi yandi nubona umuntu ubatse izina ryo riho ryihorera izina ni ikindi biba ryarabahenze kuko ngiye ngo ndaguha urugero ujya wumva nk'umuntu w'icyamamare iyo yabaweho n'ibintu bibi cyangwa byiza biravugwa bikavugwa niwe wahoze uvuga umuhanzi warokotse umuraperi Bulldog urumva byavuzwe biravugwa n'ubu biracyavuguza impamvu bivugwa se ni ukubera izina rye none se ko batavuza baguze inzu ko batavuza barayibubatse inzu barayibaguza amamodoka izina kubera umuntu wamaze kugira ikintu cyitwa izina umuntu umaze kugira abantu barenga ibihumbi bitanu bamuzi umuntu ukajya umwegera so kuvuga ngo ntukamwegere mu buryo bwo kuvuga gukoraho cyangwa kuganira nawe ariko ntukamwegere mu buryo bwo kuvuga ngo wamupfobya wamuratinga down ukavuga ngo ubu nawe ntabwo byoroshye kuba izina ryawe warikinisha Kamiliyoni hari indirimbo ye yaririmbye yitwa Kipepeo yararirimbye ngo kugenga jina hapa si mchezo na kuritunza pia kazi ngumu si mchezo ngo kubaka izina biragoye ariko kuri sigasira rikagumaho naryo ntirigucike ibyo ni akazi karuta to be on top mu cyongereza baravuga ngo to be on top is difficult but to remain with topness is much difficult wabyumvishije kugera kugera ku ntsinzi biragoye ariko kugumana intsinzi mu ntoki noneho byo nibyo bigoye cyane ko buri uzareba umuntu wamaze kugira intsinzi akayifata noneho nibwo yitureyininga kweri akitureyininga kabisa ku buryo yitureyininga akavuga ati hariya hari icyuho mazibe ku buryo uvuga ati kabisa yoyota rero nanjye ubu ngubu rwego ngezeho ndi mu rwego rw'izina kurushaho kuri karaganta nkafunga amanati yose ukayakanyaga uwo bamwita super manager sasa reka tsabe DJ atuzamurire kuri Sheilaho agace gatoya ko wari ubisabye hanyuma turagaruka ubundi ukomeza utubwira tugenda tukuganira n'abantu bari kugenda bohereza ibitekerezo ariko please abantu bari kuduhamagara iyo nimero ntabwo ari iyo guhamagara niyo koherezaho ubutumwa cyangwa ibitekerezo turi buze gusoma kuri WhatsApp ariko berekeraho kuyihamagara yes mwabibonye indirimbo bayise Sheila banza udufrowingiremo kuri kiriya giswahili bantu ado ado mwendo wa kinyonga unavotembea malingwa na mikogo umejezi unafunika mpaka bongo japo vigogo wanaleta zogo unawakatu na wapaki sogo linipa bingwa nikatoa singo lembu wa macho na sio mkologo kwenye mapenzi unalongolongo mpenzi lako linanichanganya Sheila nimechizi mimi msela umenitoa kwenye ukapela umenipenda mimi sina hela mpenzi lako linanichanganya Sheila urukundo rwawe rwanesheje umutwe Sheila nimechizi mimi msela jewe nabaye nk'umusazi ndi umusore umenitoa kwenye ukapera wamvanye mu busiribateri umenipenda mimi sina hela unyikundira nta mafaranga ngira umenipenda mimi sina hela bamwita super manager sina hela umenipenda mimi sina hela warayabonye nyine wamuze nta mafaranga mfite umenipenda mimi sina hela nizere ariko ko ubwo wabonye amafaranga none Sheila mumeranye neza oya urumva ntago naririmbye mvuga ko Sheila wenda hari n'ubutumwa just natangaga buhaba hari umusore w'inshuti yanjye nyine wari wikundiye n'umukobwa uwo mutipe yakunzwe n'umukobwa ari branch manager wa banki ebana noneho numva ni ID yinjemo nyine umutipe twarabanaga muri ghetto kwa kundi ebana nyine branch manager wa banki
aramwemera nyine biraba ebana kabisa biraba nubukwe buraba nange nari ndi marambwe ati ngaho nuri umuhanzi ngaho uzahanga indirimbo ubu ndimo kubivuga arimo arimara birebo arabizi yatume pisana hirere kugima byo mitekano we nako turi bigwi nako uwo ndirimbo rone ubona yihangiye nyine umusore yari inshuti yange nyine umukobwa nyine aramwikundira just umwe nipenda mimi bila akela super wankunze namafara ibantu yo ndirimbo kabisa nangira amfata igukora hano kuko impamvu nyikunda cyane ni ndirimbo yamamaye Tanzania barayikunda Kenya bose baba bambira ati ume nipenda mimi bila hela wankunze namafaranga mfite ume nipenda mimi bila hela super ya kugira ngo tuze no kubona umwanya wo kugaruka ku bitekerezo cyangwa ubutumwa aba bakunzi bawe bagiye batwohereza reka twihutishe unabonye waguze indi modoka iri modoka wayiguze muri iminsi wari uri hanze cyangwa wasize uyiguze mbere bimeze gute ya nayo narayitumyeho nyine njya hanze bambwira ko yaje yamaze kugera muri majerwa nje ejo bundi nibwo nagiye kuyizana nyine ngo umuntu wa mbere wayigaragaje ni umunyamakuru witwa ngo ni yago hanyuma ndashimira n'abafana banjye bayi hagaza ngahe iriya modoka ni nabonye ari Benz ni modoka y'ubwoko bwa Benz Mercedes kiri nayiguze bose yagaza nga nayiguze miliyoni 15 rwose ntabwo njya mbeshya miliyoni 15 miliyoni ngire ngo nabishaka byose birimo ibyo hanyuma se ubwo ubumaze kugira imodoka zingahe super kuko njye meruka meruka ufite indi ya Santa Fe twigeze gurira ahantu ukuntu kwaje ufite eshatu ubumaze kugira imodoka eshatu mwabyumvise nyine tu n'umuntu w'umukapo ntabwo yiko ariko by the way hari byose ni ukubera imana ni ukubera imana hari igihe n'imana ibikora hari igihe nigeze kugucaho mu mihanda ijya mu majyaruguru imodoka yawe yaguhiriyeho ni kapo yari yatse iriya narayigurishije uzakaba yari nyiriya nahise nyugurisha nyine narayikoresheje maze kuyikoresha haza umugabo w'umuzungu arayikunda yari decapotable yayindi ahita ambwira ngo reka nyikugurire ngo usubizayo wayiguze nshya mpita nyimuha none waguze indi nshyashya ariko ziba zifite nyine ibiraka abantu barazintira bakagendamo abashaka kwirira umunyenga mu modoka zabo nko kuyikodesha wayikodesha nkangahe hari n'igihe ntayikodesha biterwa n'uko umuntu aje hari n'igihe nyimuhera ubusa nkamubwira ari umuvandimwe nishyiramo esanse wigendere kuko byose ni imana ibikora nawe uba ukwiriye kurisha abantu ushorega kurisha abantu hita agoye byoroshye hanyuma super mbere yuko tujya tugira ububazo bwa challenge butarenze butatu tubaza ariko ubwo turabuzaho mu cyiciro cya nyuma cy'ikiganiro abakunzi bawe n'icyo bateguriye muri ibi bihe urabona ni ibihe bitaramo byahagaze nta bitaramo ntaki n'icyo uri kubategurira ntabwo uzabataramira byibuze kuri internet cyangwa nk'ibyo tumaze iminsi tubona abandi bahanzi bakora ya urakoze cyane ikintu cya mbere hari indirimbo igiye gusohoka icyumweru gitaha kuko Bob Chris Rahim yambwiraga ko ishobora gusohoka icyumweru gitaha icyo kibazo wari umbajije uti hari abahanzi basigaye bakora ibitaramo kuri interineti kubera yuko ubu ngubu ibitaramo bya live bitemewe bitewe n'iki cyorezo cya corona cyaduteye mu by'ukuri icyo nagira ngo mbwira abakurikira televiziyo ya BTN ni uko nabyizeho ngo ni umushinga kuri jyewe ntazawukora wo gutaramira abantu kuri interineti kubera iki kuko nararebye mbona abantu benshi bakeneye kundeba live ibintu byo kuvuga ngo interineti iki barandebye na za YouTube rwose birahagije na n'ubu baracyandeba ibyo rero kubaririmbira kuri interineti mfite mic mbaririmbira gutya batandeba bataza ngo bifotozanye nanjye batavuga bati dore umukapo wacu ati ibyo barabimbujije rwose si nkubeshya n'ejo rwose ejo yesterday nari ndi hariya hano kwa Rando nicaranye n'abantu just urubyiruko barambwira supermana biriya ntitubishaka wowe tegereza imana nidufata iki cyorezo kikazavaho uzategure show igihugu cyose urumva ujye Nyamata ujye Bugesera ujye mu Mutara ujye Kibungo ujye Kibuye ujye Cyangugu ujye Ruhengeri ujye Gisenyi nyine abantu bakubone ujye hanze abantu urumva dufite abafriends benshi badukurikira abafana bacu muri continents zose muri Burayi muri Amerika baratwandikira so kumubwira ngo ntataramiye kuri internet
kuko umuntu arakubwira ati super wapi super genda ashaka kwirebera live tukanaganira chao kupita live so bakubona so imizigo nzakomeza kuyirekura muri corona ariko igitaramo imana ni dufasha witeka dusenga imana yacu yo kabyara turayubaha cyane kuko niyo byose yitabayo n'ubu ntago super manager mba ndi super kuko ubuzima bw'inyuma niyibuzi nibanga ryanje nayo ya hanyuma hari akantu nengiye kugenda ntabwo kubajije mu modoka yawe nabonyemo bible nabonyemo bible imbere kabisa kuri parabrise harimo bible wakiriye agakiza nawe nge ndumuntu ukunda imana ndumuntu ukunda imana kuko undi imana cyane kuko ningejeje kuri ibi imana niyo urabona abona buri yagiye mu byukuri nkunda kuganira n'abantu bakuru njya nganira n'ababyeyi akambwira ukuntu babyeyi babayeho nyuma buzima bwari bugoye cyane bakambwira batowe waravutse wenda usanga twarashatse ibintu kuko nkanje naravutse nsangaga data ari umutunzi w'inka ariko dadi yambwira ubuzima yabayemo bwa nyumiyo bumva bikaze cyane ngira nubwoba numva umuti muri we so akambwira ati buri hari ijambo perezida wacu nyakubahwa perezida Kagame ajya avuga iyo urubuga rw'imikino rugiye gutangira kuri radio Rwanda isinki ndarikunda cyane kuvuga ngo imana yaduhaye igihugu asigaye reka dukoreshe amahirwe dukore dutere imbere urabona rero mungu ametupatia inchi yetu tunashukuru kwa sababu we dreamed for a long time for having our country but now we are enjoying our fathers our mothers our sisters they struggled for it now we have to use those opportunities and useful profitable so that we can take ourselves to the next level. Yeah, super. Utubazo dutatu mbere yuko dutangira gusoma ibitekerezo n'ubutumwa bw'abakunzi bawe. Ni utubazo tw'udu challenge urasubiza mu magambo make. Yego. Kufita amafaranga kubera icyo utarongora. Nuko igihe cyo kurongora hari igihe cyabyo nacyo habanje kuba icyo gushaka amafaranga icyo kurongora nacyo bazakibona. Yeah. Ubu ugereranyije wumva habura iki? Ni iki kibura? Ni umukunzi? Oya niki habura itariki gihe harabura itariki igihe nigi no kuvuga ngo igihe nateganyije nikigera abantu bazabibona kuko njya nkunda kubivuga ntugahubuke witonde tu ibintu byose biraza neza ntugahubuke wigenda neza ibintu byose urabibona ubigeraho kuko imana yaduhaye ubwenge iyi imana ukoresheje ubwenge nabi tikureka imana yo niko imeze ibonye irimo gukinisha amahirwe yaguhaye itegukubita side igafata abandi kuko twebwe ukuntu dusaba ukuntu turimo gusaba imibereho ku imana turi kuri foreign dupanze umurongo iyo ugezweho imana ikaguhamagara ikaguha yarangiza ukabona ibyo yeguhaye urimo urabikinisha iravuga iti wowe ntuzi ko hari inyuma ubabaye tugushyira ku ruhande umuntu ukinisha ubuzima perezida wa repubulika wacu n'ujya uvuga ati umuntu upfa ubusa gupfa ubusa umuntu agapfa ubusa ya reka twigendere ku kanyuma super manager waba warigeze utera inda ye mu buzima bwanjye nibyo bintu sindabikoraho ndakurabikora ntabwo ni ukuvuga ngo amategeko y'Imana avuga ko umuntu agomba kurara n'umuntu bashakanye ngiye rero ndi umukristo nawe ubwa wabyibone ngendera tureke n'abakristo n'abayisilamu bose kuko twese Imana dusenga nimwe nkurikiza amategeko nta na rimwe urarana n'umukobwa ubwo wenda ni dekarekareka ibyo ntibyari byambaho jya ya reka twigendere ku bitekerezo by'abakunzi bacu badukurikiye hari uwitwawe yagize ati hello ni Kagame hano i Remera tubashimiye kudutumira super manager super wacu turamwemera sana ngo arakoze kudusobanurira sheyira mu kinyarwanda imana imwagure urakoze cyane urakoze Mr Kagame sante blo ya hari n'undi witwa nitwa Enlimanzi mba ikabuga munsurize super manager turamwemera bya hatari sante undi nawe yageze ati manager ni wowe gusa muhanzi dushaka komeza ubatsinde bose ni wowe muhanzi nzi mu Rwanda wongere uturirimbire sheyira kuko idukora ku mushaha wabyumvise karangaririmbo gakora umuti ari abantu ukagera ahantu urakoze cyane ndayiririmba nanone nta kibazo yes urayisubira urayiririmbamo turi gusoza undi yageze ati nitwa Aline mba ikabuga tuwo mujama ndamukunda bya hatari birenze igipimo asante ako super karame caba abantu
birakwiye rwose kudutwikira ugakubita show ubundi twirira show oya nzayikora nzayikora ngo super manager amubwire ko mukunda cyane nange mwigiraho byinshi cyane uyitwa Kadafi ari Remera yes Kadafi man ni benshi ni benshi ngo nibyo koko super manager ntabeshya akunda gusenga twasenganyeho igihe gito kabisa aragenda kubera akazi amen nubwo buzima buhamya nubwo buzima bwanje kabisa nzagushaka ubundi umuhamya bwo gusenga I love God umuhamya kwawe ni yagize ati mwiriwe mwiriwe neza ni Olivier wirubavunza uriza super umubwira uti ndi mu rukundo n'indirimbo yawe mubwira arambwiye bakarasorejeho arambwiye ngo mubwire andemera mayinite ngure mega njye kumuha views kuri YouTube yashyiraho na nimero ye Olivier wirubavu dore ko uyu ni amayinite yo ntabwo ari ibintu bikaze cyane Olivier ya ni byinshi abakunzi bacu bakomeje kutwohereza ubutumwa ni bwinshi ntabwo twabusoma ngo tuburangize amasaha nayo murabizi ko ari umwanzi w'ibintu biryoshye super turi kugana ku musozo rero turi kugana ku musozo ni ubuhe butumwa ufitiye abakunzi bawe hanyuma urasoreza kuri akapera ya Sheira DJ nawe ahita yizamuramo dusezera abakunzi ba Amamara Showtime ya ubutumwa mbafitiye abanyarwanda bose muri rusange icya mbere nuko tugomba gukunda ibyacu ariko nubwo dukunda ibyacu ntidukunda ibyacu bibi ahubwo aho hagenze nabi tugakosorana kunenga umuntu utamukosoye nabyo burya nawe ntaho butandukaniye nawe mvuze ibi ngibi kubera iki kuko hari ikintu kimwe njye mbona kikambabaza muri sosiyete yacu muri uyu muntu nakora ibintu agatera imbere ntitukababazwe n'uko umuntu ateye imbere kuko umuntu ashobora gutera imbere ejo ukamwiyambaza ndibaza ko muvukana muri abana icumi mwese mukaba muriho nabi nta n'umwe wagira uko afasha umuryango si ibintu byiza none rero kubona umwe avuyemo muri abo icumi n'urugero agatera imbere mwarangiza mukamugirira ishyari nguriya araducitse burya ni bibi cyane icyo mugomba gukora mugomba kuvuga mutere kuri azamuke wenda natwe tuzamuzamukira wenda azagira uruganda duhera abana akazi wenda ejo umuryango twagira no hari dushobora kuba ikibazo ntawe umenya ejo warwara ukavuga uti mfite mukuru wanjye cyangwa mushiki wanjye ukomereka muhamagara anyambe amfashe ariko hari ikintu cy'ikibazo cyonjye mbona mu si n'abanyarwanda gusa n'abanyafurika ukabona umuntu yabavamo yatera imbere ukabona barababaye biriya bintu simbikunda reka rwose mbabwize ukuri dukunde gushyigikirana aho biri ngombwa kandi umuntu ntuzamuhishe nubona atagenze neza ukuri pe kurababaza ariko nubwo umuntu yakwanga wamubwiye ukuri ageraho kwa mugaruka akavuga ati ariko nawe narabibwiwe wabyumvishije cyane rwose icyo nicyo kintu dukundane nk'abana b'u Rwanda dufatanye urumva iki gihugu ni icyacu twese dukundane dushyire hamwe kandi tube proud y'igihugu cyacu kuko igihugu cyacu nibwo buzima bwacu nta handi hantu dushobora kujya ngo twemerwe tuvugwe atari iki gihugu kibiteye murakoze cyane uyu yagize ati super ni number one iyo ndirimbo yatumye utega jet tuyitegerezanyije amatsiko menshi cyane to DJ tuzamurire Sheila ubundi super adukubitire akapela tubasezera Amamara Showtime ni kuwa gatandatu cyumweru gitaha mwakoze cyane abadukurikiye mwese abakunze interview twakoranye na Gasikiri Comedy mwayisanga kuri YouTube channel iriho ni ndende ntabwo twari kwicishaho yose just ni ukubereka ko gusa tuba tunashyigikiye n'impano kuko uriya mwana vraiment afite impano itangaje so ushaka interview yose kuyikurikira wajya kuri YouTube channel ukandika BTN TV Rwanda ubundi ugakurikira ikiganiro cyose mwakoze cyane kubana natwe